Cheetah Magic. Ubwo natinza aho wamumarindira ko bantwara ngo banyice abibuze abona ko nubundi haguruka ugende nugeri hari imbere urasanga barriere y'abana bo kwa Senyoni urasanga aho bitwa ba Gustave nuhafu uragira muri centre ntacyo ndabafifi mbere yo kugenda mbabara umbwiza ukuri mu rugo bari hatayiwe ati wanyu barabije bapfuye ryari yambwiye ati papa wawe agaramye hariya wo hanyuze wese aramuteraho ibyatsi none se mama ati mama yarapfa bose ambwira ko bapfuye ndavuga se fefe kumbwira ngo ngende kubera iki ngende waretse nange ngapfa atuye haguruka ugende yarakenye akantu kagakanga Cheetah Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe uri kureba Cheetah Magic TV. Ndabizi neza ko mudukurikira muri benshi guhera mu Rwanda, ukanyura mu Burundi, ukagera muri Kenya, Uganda, Tanzania, muri South Africa kuzamuka, ukagera ku isi hose. Muri benshi badukurikira kandi no ku yindi migabane itari Afrika, abari muri Amerika, mu Burayi n'ahandi henshi. Nitwa Julius Cheetah, ndi kumwe na Aniseti kuri kamera, uwo muri kureba n'umubyeyi tugiye kuganira. Numwe mu banyarwanda kazi cyangwa se mu banyarwanda bafite ubuhamya n'urugendo rukomeye yanyuzemo ni mama Isimbi. Umeze neza? Eh, meze neza. Umwanya rwibwira abantu birambuye mama Isimbi cyangwa se umubyeyi bari kureba ni muntu ki? Okay. Nitwa Kabanya na Assoumpta. Ndubatse mfite umugabo n'abana bane. Bakunda kunyita mama Isimbi banyitirira umwana w'imfura yanjye. Aba nikorera tumva bihagije. Nuwo nguwo tugiye kuganira muri ubuzima tunyuramo rero ntangiye mvuga ngo urugendo rwe buri wese afite urugendo rwe ariko urwa mama Isimbi cyangwa se Assoumpta rihariye bitewe n'ibyo yanyuzemo bitewe n'amateka yanyuzemo kuva avutse kugera none aha ngaha nkuko nawe urwabayemo rwihariye niyo mpamvu twamuhaye umwanya kuri Cheetah Magic TV kugira ngo atuganirize rwa rugendo rw'ibyo yakuriyemo ariko by'umwihariko bishamike cyangwa se bishingiye ku buzima bw'inzitane yanyuzemo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 ubwo uraza gutangira utubwira mu nshamake mama Isimbi kigihe wari ukiri uraza kutubwira uko byari bimeze mu buzima mbere ya 1994 uko byaje kugenda uburaza kudusangiza urugendo rwawe. Murakoze cyane nkuko nababwiye Kabanya na Assoumpta ni mwene kari na Maryo Jean Chrysostome na mukase nkobwa Liberata naravukiye mu Kagarama mu muryango w'abana batatu ho twa dutuye mu Kagarama ariko papa yarafite urundi rugo I Bugesera ari naho basogokuru banjye babyara papa bari yarafite undi mugore mfite yo barumuna banjye bane mu by'ukuri ubwo mvuka mu muryango w'abana barindwi icyo navuga mbere ya genocide iba nta muntu mu muryango twari twarapfushije nta numwe ariko genocide ibaye umuryango wanjye wose urapfa segara njyenyine ndokoka njyenyine icyo navuga mbere ya 1994 1994 genocide itangira twari mu muryango mwiza ariko nanone twa umuryango utotezwa umuryango nyirizina twari tubayeho neza dukunzwe ubuzima bugenda ariko none ubitewe na politique yari hari twaratotejwe guhera 1990 inkotanyi zitera kurinda tugeze 1994 umuryango wanjye bawurimbura ushobora kwibaza ati se wowe warokotse ute ngiye mu kurokoka kwanjye genocide iba ntago nayo ndi mu rugo kwera kudutera buri munsi byageza iwacu rafata umwanzuro kuba ngo wanyuhereze mu cyaro kuko ababyeyi benshi bavuga ngo uyu mwana avuye mu mugi akajya mu cyaro bawumvaga ko ariho abantu bazarokoka mu cyaro ni hehe icyo gihe banyoreje kwa masengira ubungo ni mu kare ka Gasabo hantu bita mu kagari ka Musave ariko nkaba nayo mfite na marume wari utuye mu izindiro hano bakunze kwese kwa nayo inzira mu byukuri nagiye kwa masenge ariko genocide nyirizina iba nayo ndi kwa oncle maternel aho mu izindiro kuko yateye nkumbuye mu rugo cyane kuko oncle yari afite imodoka kwa tante banyohereza kugira ngo bashe kunyura mu rugo bangejeje ku itariki esheshatu tugira ibyago iyo modoka ya oncle agiye kuntwara itoka ipine nta pine de reserve afite iba ngombwa ko ndara mu kurara rero nibwo indege ya president wa republika Habyarimana Juvenal yahanutse dutangira urugendo gutyo ndumva nakomerezaho kuko urumva indege ihanutse nijoro twebwe nahanuka ntago twari tubizi twabimenye mu gitondo
muri urwo rugo rwo kwa onkle hari yo fami abana benshi bahahungiye bavuye za Kicukiro cyo mu gitondo umwana agiye kuri butike kugura ibyo kugira ngo dutegure petit déjeuner asanga mu butike ama butike arafunze araza ati ikinani yapfuye niho twabimenya onkle afungura radio aza kumva music classique ari kugwa hirya za Kimironko amasasa aravuga niho twamenye ko bikomeye cyageze nimugoroba mu masaha 10 saa 11 impunzi zabaye nyinshi ziva za Kimironko nyinshi zaje no mu rugo onkle aradecide ati mureke natwe duhunge kuko nta mahoro dufite kuko hari amwizinduro neza bari batangiye gushyiraho amabariyeri abahazi rero ubwo twahise tuzamuka buryo rugaho bitaga kwa nenzira hari ikintu kinini kimeze nk'abacukuye kariyeri niho twanyuze duhungira ahantu bita ku gikumbu uyu munsi kuko twayitaga ikarama ku mashuri twahawe urumva twahaye roseti ariko mu nyirizi nabaje kutwica tariki 11 isamunani z'amanywa rwose nibwo bari bamaze kudukota hari abantu benshi cyane ibihumbi bibiri birenga byuzuye amashuri bibuga byuzuye niho baje kudutema rero kuva kuri icyo kibuga naho ntago byari byoroshye kuko urumva bacunze saki 8 abantu bahishije abantu bose baratugota icyo nibuka nuko umuntu wa mbere twabonye ni umusaza witwa Gatwa wari utuye Kimironko bamuciye ijosi tubona ryikubise hafi ahantu nari ntekeye none tubona ibintu byakomeye biraye mu bantu batangiye kubatema mu munota nko guhumba ibihumbi byari biryamye hariya ku mashuri ubwo njyaho narindi nari mpagaze meze nkuri muryango wo bari bari hehe kwa nyokorome twari turi kumwe urumva batangiye gutema abantu bari rukanse kuko twe duhishije ari ngiye kubagaburira ntago ni nongiye kubabona buri muntu yari rukanse nje nibuka ko intera mwajije kuntema ntirekareka kugiye kuntemura ntemerike abari kanda mvuga nti none se ko muri gutema batutsi ka kantu kabara kuri gutema batutsi nka bantu ariyo kugiye kuntema ubwo yatagenda abwira umukuru wa PMR uyoboye igitera ati nyamara turimo turica na bene wacu ubwo ate bavuza amafilimbi ati abantu bose mwese musigaye mujye mu mashuri tuba tugiye mu mashuri abantu bose bagiye mu mashuri nkigira mu ishuri nasanze mu mudamu wa wonka atero uyu mwana yari afite abana babiri witwa Christian Yves cyo gena nasanze ateruye Yves ariko wonka ntamubona Christian ntamubona n'abatanda donc nabana bose twa turi kumwe wonkle nta numwe nabonaga umugore wonkle yitwa Gasorange akinkubita amaso arambwira ati mapote turapfuye tabwira nti ntumva nti ntago ndi bupfe ariko ubwo agahereza umwana ibere umwana ngakanga kurifata kubera ko nawe yiriye bonaga yabonye situation umwana nawe yabaye nk'igiti ariko ni yamana izakiza umuntu uwo munsi hari umudamu nawe nagiriye neza mu gitondo ninjye waratetse igikoma ngiye kubona umuntu haje umudamu ati wa mukobwa wakubaza ariko nkabona umwana mutwaye nk'inshuri ntese ufite ikibazo kitu umwana wanjye yishwe n'inzara wambabara ukampa kugikoma ariko yari afite akantu k'agakombe gato cyane ntambwira se ni uwo mwana wonyine ufite undatoya mfite n'abandi ntegenduza n'ikintu kinini mbahe bose ubahe yaragiye azana ijage musukiramo igikoma ndacyuzuza rero ndavuga nti maze na saa sita turateka uze kuza nguha ibiryo kuko twe twari twarahuganye abakozi abazamu bikoreye ibiryo nta kibazo twari dufite mu buhungiro ubwo nanahishije n'ubundi yari ready kuza gufata ibyo kurya imana yanjye mu guhushye mu mashuri wa mudamu namusanzemo ubwo badushyira mu mashuri ku ruhande rumwe hari harimo umuntu wakira ibyangombwa irangamurwa ngo ariko uri umuhutu akure kugende nasanga uri umututsi aguhereza intambwe zijya kwicara munsi y'agashyamba kari gahari ubwo nabwiye tante ubwo umudamu wa onkle Solange amugante rero nti ku mana bamukaseho nsanze wa mudamu mera nk'aho mwongoye kugira ngo bagenzi bacu batatwumva tamugante ushobora kumfasha ukankura aha abo twari turi kumwe nababuze kandi nta n'icyangombwa mfite aha kubera hari ka gatima ko wa mudamu uri wagiriye neza nagiye nahaye igikoma mu gitondo nawe ubu muntu bwamujemo yarambwiye ati jya muri uyu muro kuko bavuga ati buri famiye ni mwasohokaga muri famiye ntibwo mwasohokaga mu kavuyo ubwo nahise nigirisa mu bana be abampaye umufuka urimo ibintu by'amasafuri igifuka gishaje arambwira ngo ikorera uwo mufuka narawikoreye mu gusohoka nasohokanye na famiye n'abana be ariko tugeze mu gusohoka abakamaranga umuntu umwana ashaka kuvuga ko tudafite icyo dupfana ndibuka ko ronyujije ukuboko inyuma mena nk'aho umuriro y'urwara umwana araceceka turasohoka tugeze mu kibuga urumva famiye uko zisohoka mu kibuga abadutegereje bari hariya kugira ngo abo bajye kwica bajye kubica urumva nsohotse muri famiye mu by'ukuri yari famiye ikennye cyane bakiye nkubita amaso batuwe umukobwa nave muri uwo muryango si uwaba najye ku ruhande ariko sinigeze mva nagiye mbasatira ya mana yanjye
ako kanya hahise haza umuntu kumbe ngo ari umucuruzi kimirongo sinje nibuka izina rye bari baramushatse ngo baramubuze bamuvumbuye mu ishyamba zayiruka atazi yajya abaguye ku kibuga babandi bari bategeje kunkura mu bandi bashoboka bari bajya kwica ngo twaramanutse kuko abo bantu baratuye hepfo amasizi tugeze mu nzira amasizi twasanze bubatse akantu k'akazu ku buryo bashyizeho bariyeri abantu bose bava ku mashuri nta urenze atarenga iyo bariyeri batabanje kumenyerera nimba atari umututsi cyangwa se ucitse abandi ku mashuri ubwo twageza wa mu mama ananirwa kujya kwisobanura ahita yinjira mu kazi ajya kwicaramo n'abana be nge nsigara kuri bariyeri tugeze kuri bariyeri sinigeze ngira ubwoba numvaga ko mu by'ukuri icyo navuga hari ngombwa rubifite cyangwa ari sans papier n'ubundi uri nari mfite icyangombwa ariko kitanditseho amazina twageze imana oncle yari inshuti na sister burgomestre cyahoze ari commune rubungo witwa Patrice n'uyu munsi arahari yarabonye ukuntu bimeze bambwira ati Vincent ntago twabanye nabi terekanye kuzanira amaranga muntu nabari abana b'abakobwa tubashyiraho amaranga muntu aho bazagwa ariko byibuze bafite ibyangombwa icyo giye tuzaniye ibyangombwa ageze kuri commune rubungo yasanze ngo basenye commune ariko atapa ikintu cy'icyangombwa kuri machine ikintu cy'icyangombwa ngo ataye ibyangombwa uhunga buri muntu wese yarakimuhaye aho ngaho bati buri muntu yuzuze ariho amakashi hana signature twaye twagomba kuzuza imyirondoro mu kubiduha urumbanye nari intetse ntago ne nakabona umwanya wo kuzuza icyanjye cyari najye kubise mu ipantaro nayo nambaye hamazina bivuga ngo ntago nagoma no kukerekana tugeze bakibimbaza bati byangombwa ure ntumva ntindi kumwe n'amasenge hariya wa mudamu winjiye mwishe masenge hati none se wowe ubundi wanyuniye ntumva nti papa ubundi akora muri presidence ubwo indege y'umubyeyi nyine yaguye naje kwa murasanga bo murabasanga bamuze bazanumva ino televiziyo muri ino audio murasanga bo yari umuntu w'umukonya umukonya hari yazamu yubatse neza naho hari kwa murasanga bo bari abagome nta utarubaze navuze ko nayo ngiye kwa murasanga bo nta wongiye kugira ikindi ambaza wumvaga ko ndi uwabo ubwo natinze aho wa mumarindira ko abantu ngo banyice abibuze abona ko n'ubundi ahari ndi buharokoke arasohoka ati ngwino dutahe turamanutse tugeze iwe dusanga umugabo we n'abana be ngira ngo nabo bari ku mashuri bica kuko umugabo nibuka ko yari afite inkota ndende yandi ifite urwuba ati y'ibyoya abana bafite ubuhiri bwuzuye amaraso bakinkubita amaso umugabo akuruye umugore ati niko uyu muntu umugore ati ngwino tujye mu nzu sinzi ibyo baganiriye mu by'ukuri uwo mugore yari azi neza ko iby'umugabo akora twasanze abifite n'abana imihizi iriho amaraso abana bangana biki ni abana b'abasore wasanga mwawe nka 16 10 bari abana b'abadoresa abonaga ari abana b'abatoya b'imigirigiri umugabo yaraje ati niko wanyuniye ntimva ni papa akora muri presidence iwacu mu rugo twa dutuye mu kagarama twa duturanye n'umugabo twa Jacques wakoraga muri presidence koko ubwo mpita mwiyitirira kugira ngo wenda ndebe ko navaho kuko numvaga nimva presidence ibyo byose ari cyo bisawundinga bivuze cyokoza umubyeyi ya mbere imfura ngira ngo azirikanye neza namugiriye umugabo yaraje atuwa mukobwa rero tugiye kujyana ku mashuri kimironko niho izindi mpunzi ziri hano urabona nta hantu waba nti nta kibazo ari umwana ari abana be babiri b'abahungu n'uwo mugabo baramperekeje oya bamvanye ngo navuye masizi banjyana ku mashuri ya kimironko ubu ni kimironko ya mbere abahazi kimironko ya mbere biteganye neza n'ayo mashuri ya masi ya aho twita ku gikumba uretse igikombe kirimo ubuyareba ku gasozi ariko mu kugaruka yari yanze oya ntabwo ari yanze urumva twamanutse ku gikumba tugera hasi masizi tuzamuka kimironko ni bumbogo na kimironko birateganye aya bwo tugeze masi bwo baramperekeje tugeze imbere dukubita n'ikindi gitero ati duherekeje uno mwana papa harakomeye turagira ngo atagira ikibazo tumugeze kimironko baranye skotinze bangeza ku mashuri kimironko ibikoresho byose nibyo n'icyo gitero cyari gifite impiri bumvaga ari umwana w'umuyobozi nta n'uwita baba umwana w'umuyobozi donc bumvaga hari ko ari ibyiza bakoze kandi koko byari byiza ko umwana w'umuyobozi ubundi ntakwiye kuba apfa gutyo bangeje ku mashuri kimironko ntihagera icyo bakoze bahise bampereza umuyobozi w'inkambi yari umuyobozi yari umukuru w'abasederi yitwaga Ishamonda Bernard yavugaga ko ari ukugihogera Remera urumva nanjye nabimenye aho bati bageze ati ariko umukuru wa hanindi bati umuyobozi w'inkambi
n'uyu n'uyu baramuramunshyikiriza ubwo ariko kumunshyikiriza abanyakira nagiye kubona mbona hari ababyeyi bamwe nari nzi bari inshuti na mama bajyaga basengana kuri paruwasi ya Kicukiro bakenkubita amaso tudore mapoli kera banyitaga amapoli sirano baza abantu uti niko bigenze bitako kurumva ari kimironko buri warebaga imirambo umusozi wose ndabitegereza already bansigikirije mukuru wa sederi ku aho ngaho kuri ku nkambi ndabwira nti rero nti hari yabaje batoranya abatutsi barabica abatora tureka turagenda ubwo muri make navugaga nti batanantwarira aho ngaho ubwo bahise bavaho barataha buri muntu wese yimba nyine ko ari ibibazo ngeze ku mashu nyine wa mu Bernard anyakiri yatangira kombaza makuru mubwira ku papa yitwa Bernard akora muri presidence naramuka ngejeje papa za afite amafaranga menshi azamushimira koko twararanya aho ngaho na muri famiye ye bucya mu gitondo ari kubwira iryo joro baraye batoragura abantu babica wajyaga nko kuri twari tugasanga imirambo y'abantu batatu umuntu agahita katagarwa mu mashuri ndabyo kuko nasubiye mu ishuri namenye aho baba mama barara soka nkugiye kuri toilette ndabwira nti mwitonde ibintu byakomeye ejo umuntu na urenze umuntu azashima imana bwakiye mu gitondo masaha 3 wabavugije amafirimbi bavugije amafirimbi ati mwese muhunge ubwo mu guhunga tujya tuva kwa onkle tujya ku mashuri hari umugabo hari umusirikare n'inshuti na onkle witwaga Jamari yari umwaje da chef twarahunganye mu ariko abakozi be nabazamu twaje gutandukana ariko ubwo no nkiva ku mashuri nese nkubita n'umuzamu waho bitwaga burushaga cyangwa nkubita amaso abakanuye amaso urumva hari bariyeri imbere y'amashuri umuntu uri kwafuga wese umutotsi ari kumutoragura akamuvanamo bakivuga tuwe guma aho ngaho mpita nerekereza kwa burushaga ndavuga bya byose burushaga aranze burushaga yarafite iki icumuririre cyane barangije ati umukobwa n'umututsi ntabwo ucika urushaka barampamagaye ati niko ti bavense bari twatandukanye wose urageye ntaho nzi ari abagenzi batumva ati ngaho genda atoyire umwana ndamuzi ntago nta kibazo dumufiteho ubwo navuye aho ngenda tugeze kwa rwagafirita abasirikare babo baramfashe bakimfata ndibuka ko namaze hafi isaha ariko badiskitana nawa na Bernard wa muyobozi w'interamwe mu kare kugihogere abumvisha ukuntu ndu umwana wa murumuna we ariko ubwo mukwisobanura kuko nzibo Jacques nabeshyaga yavukaga navuga ko avuka kibirira kandi ubwo Bernard avuka muri Karago bakimbaza navuga nti papa yitwa Jacques avuka muri kibirira batse wa mugabo ibyangombwa asanga no munyakarago atari kuratubishye Karago na kibirira nemba muvukana biko amaranga muntu bitabitame donc ko bidasa ariko kera kabaye haje kuza impunzi nyinshi babandi bamera nkaho batakinyitayo ntahagurutse batambona turagenda twaragiye tuba ahantu bahazi bita muri groupe mahari ya Kimironko umuntu wese uvuga ngo wabaye groupe muravuga ati wabaye muri shitani kuko yari indiri y'intera hamwe zikomeza zindi bagiye ba training burahageze rero waje kuhava gute ndahageze ibyago nagize nuko iyo ntera hamwe twabanaga urumva yari afite abana batanu hari abandi badamu bane tubana donc ari famiye nini ariko muri target yari azi ko azajya kwa papa kaka akamubwira nyine ko amufitiye umwana akamushimira yaje kuhava ari ajya Kicukiro mu Kagarama ajya iwacu ndabyibuka yaje nko masaha 8 aza imiti yareze aza yarakaye ndibuka ko twari turi ku meza nimwe ndagabura tatarya kabanyanya wambwiye ko so yitwa ntiyitwa Jacques ati cyangwa yitwa Karinamaryo yavuze gutyo narwaye malaria nahise ntangira gutitira narindwa kurya kubw'Imana ngeraho nicara ngira umuriro 40 umugabo yanze kurya abana banze kurya tujya tubana n'inyenzera umwanya muto tujya kumva twumva amasasu hariya muri kiye kera bahitaga mu yamuseya bati inkotanyi zirahageze ngo ziro zicukura indake bakubisa amafirimba atabantu mwese muhunge mu guhunga rero kuko nta hantu nari mfite ho kujya nge nagumye aho ngaho urumva already narwaye malaria impunzi zose zirahunze bantaye mukizo ariko muri uko kubaho muri goropima twajyaga twaramenyeranye n'abantu tuza kumenyerana na famiye imwe yari irimo umwana w'umuhungu witwa Venusti na mushiki we twari tuziranye mbere ya Jenoside bacuruzaga imyenda Kimironko twebwe twiga kuri abapape no bari abakiriya bacu urumva tugeze goropima twaje guhura nabo ku buryo twabaye nka famiye abandi bose bamaze guhunga haje igitero kiverifiye ko nta muntu wundi wasigaye ngo ategereje inkotanyi
nagiye kubona mbona muri abantu harimo Venus akihagira ati rekareka ati uyu ni umwana wa Bernari ati bagiye he numva ntibabonye ndwaye babona ntawo bari bumpungishije barandeka ubwo yankuye bamfasha amaboko banyuza kuri barrière yari hari hari barrière mbi cyane nkihagira bavuze indo tura no mututsi bati rekareka batanya kuvuga nyine ko data wa Charles Bernard wo barahandenza turagiye tuba mu nzu hariya hafi umanuka Kigali Parents burya hari ikizu gihari abakiza abantu bakunda kuba amalimentation reba naha kurya hari ikizu kituzuye hari ikizu nako hari ikizu gishaje cyakira umunsi gabakiramo bakizemo ibintu byo kubaza niho twabaye niho naje gukora muri ya pantaro yanjye nimvamo cyangwa sinibuka ko nanagifite cyakindi assistant burgomestre Patrice yaduhaye nehe na mu cyumba nandikaho imyirondoro kuko Bernard yagiye already mpita nandika ko papa yitwa Hisha Munda Bernard kuko numvaga iryo zina uzana ryumva zumva atari zina ry'umututsi noneho adresse yo nandika ko acari muri kibirira ahantu bita ku muhororo ushaka kwibaza ngo izo adresse wazikuye iwacu mu rugo twa dufite inzu zikodeshwa hatuyemo abantu bavuka aho ngaho bitwa ayo yavaga he ayo mayena yigishijwe n'inkotanyi inkotanyi zije ari 600 muri CND twajyaga tujya kuzisura buriya bazi kuri RDB n'uyu munsi ari giti cy'umunyinyange parikamo taxi voiture kiriya giti cyahoragamo intera hamwe rero urumva turabana bato tujye twishimiye ko inkotanyi twagiye kuzakira nibo batubwiraga ati none ntimukadusanga kuri gate mujye muzenguruka inyuma burya iri CND nini cyane abantu bameze nk'ani bijye birombe no twajya kuganira nabo nibo batwigishije kubeshya ati cyambere nimuva ubabajije ntimukavugaho muvuye ikindi cyakabiri nujya kurebesha ujye umureba mu maso zajya abona ko utamubeshye donc ikindi nubona nugera no mubikubabajwe n'abantu bagusatira ujye ubabwira ntabwo bufite icyo gihe bazajya abona ko utababeshya mu byukuri ibyo nuko byaje mu hagati ya 1994 donc 1993 nkutagira nzimaze kuza twatangiye umuntu yakubazaga twamenyereye guhunga aho ugiye hehe ati ngiye kuri centre kandi ubwo giye kurara muri paruwase wahunze Yesu gi papa gutumye ugiye kugiye nimugoroba ntigiye centre kugura ibirayi kandi ubwo giye kurara mu reto cyo gihabagaho minuari donc your spirit naho yavuye hanyuma uti ayo mayeri cyangwa na strategie zo gukomeza ubuzima karenga hamwe mwabyigishijwe n'inkotanyi gero byose kugera ku itariki ya 11 haciyeho hafi iminsi ne iby'umuryango wawe noneho byo byaje kurangira gute ese wongiye guhura nabo byagenze bite okay ubwo twaje kuva aho turahunga urabona iyo igitero iyo bavuga inkotanyi giye kugera hanga hari havaga umvaga amafirimbi bavuga ati mwese muhunga inkotanyi ziraje nakubwiye ko hari ikindi bandi bazaga basaka bareba ko nta muntu usigaye bareba ko wategereje inkotanyi yo bagufataga bakwicaga nabi ndibuka ko nageze Kicukiro urumva twarahunze tuva hariya tunyira Kanombe tuva Kanombe tunyura Rubirizi tugera Kicukiro naje kwiro turuva ngezi wacu bivuga ngo kwa kubeshya kwawe ntagongera kubeshya ugeze mu bakuzi naragiye ngeze Kicukiro urumva ba Evanist na mushikiwe twari turi kumwe nababwiye nti reka mbabwire nti ntugera hanga ntimuvuga ko ari nicyo dupfana kuko numvaga nimva bivuga nibanyica nabo babica abandi bari batuye donc urugo rw'ababyeyi na kadutuye mu Kagarama abahazi iyo manutse mu Kagarama muri amahanda amahantu bakunda kwita kuri Kamagene ukomeje imbere gato cyane munsi y'urukiko munsi irimbi burya ari ahantu bita kuri Kamagene ukomeza imbere gato abahazi abazana urusengero rw'aba Yehova ruri burya urusengero rw'aba Yehova ruri harugo buriya urusengero aho munsi y'umuhanda ngira ngo abahazi uyu munsi nabonye hari restora hari hatuye moderateri witwa Butera Butera yabaye directeur wa Ecole Primaire Kagarama apfuye ejo bundi buriya Butera yubatse ahari inzu zacu dukodesha hari niho yiwacu ku buryo n'uyu munsi iyo ushatse kurangira umuntu mu bantu bari basanzwe mbere ya Jenoside abangwe ngo nugera kwa Karinamara rero hari abantu benshi batuye bakavuka bate nugera kwa Karinamara ryo naho hafi donc nta mayobera hari ubwo urugendo rurakomeza mu mugeze muri quartier y'ababyeyi bawe hari ya Kamagene impande y'irimbi impamvu nakuriye nuko ariho nicaye imenya amateka y'iwacu niho nicaye abantu biwacu noneho mbona ko baje noneho kunyica twarahageze icyo nagiye ko mbona igitero kirimo abana twiganye
nk'abatandatu mbona bakungwita amaso mbona bose baje bansanga ariko mukabona mbona bose bambaye imyenda ya gisirikare bambaye grenade bambaye amakorodurete baraza ati mapobitese ntiyane ni byiza none se kuri hano ntiyane ndi hano nimwe ndahunga ariko muri icyo gitero hakaba harimo umwana w'umukobwa yitwa Fifi Fifi n'uyu munsi arahari atuye Nyamirambo kimisagara ubwo barikuwe baragiye ngiye kubona mbona Fifi araje ati mapote baje kukwica ndabaze Fifi Fifi yari inshuti yanjye n'uyu munsi ni inshuti yanjye se Fifi mbigenze gute ati haguruka ugende nugera ari hari imbere urasanga bariyeri y'abana wo kwa Senyoni urasanga aho bitwa ba Gustave n'uhafu uragera muri centre ntacyo ndaba Fifi mbere yo kugenda mbabara umbwiza ukuri mu rugo bariye atayiwe ati wanyu barabije bapfuye ryari yambwiye ati papa wawe agaramye hariya wo hanyuze wese aramuteraho ibyatsi none se mama ati mama yarapfuye bose ambwira ko bapfuye ndabwira se Fifi kumbwira ngo ngende kubera iki ngende waretse nanjye ngapfa atuye haguruka ugende yarakenyeye akantu kagakanga abaraga ati mva atita witandira nk'abasiramu hisha isura yawe ntugera imbere ntugera centre ntacyo ubwo imbaraga ziracitse mu mwanya muto ngiye kumva numva Katyusha Katyusha abavuga ko ngotanye ziri ziniye Katyusha yaje kubita mwirimbi abantu bose bararyamye mu kuryama kwawe nge niko nahagurutse ndagenda kuri yo bariyeri y'abantu bo kwa Senyoni nta wigeze ambaza ibyaho munsi agenda nicara muri centre abona hari hari umurenge nane hari akarere ka Kicukiro imbere y'igipangu cyaruri babyarebanaga hari ibiti bya bubienvere niho nagenda nicara mu mwanya nk'uwo guhumbye nagiye kubona mbona babandi bose usi bari kuza bashakisha bashakisha ariko urumva Fifi yampaye agakanga hakamanurira mu maso hari nko mu masaa 6 saa 7 kuko twageze Katyusha zigwaza ari nko mu masaa 5 urumva lota yo kuzamuka kwicara hariya ngiye ntangiye kuba natangiye kubona mu masaa 7 uko ari kumpinga saa 8 saa 9 ariko ubwo muri o provier rimwe barasahura ariko nkiraho nagiye kubona mbona abaturanye kuko nase mbaza Fifi nase Fifi ko mbona bale yabo kwa Leonidas na mama Flora bahita turavuye gusahura mbabara ntagira ukubona ati ko kwazerwa no bishuwanyu niwe bazanye igitero bibeshye bakakubona ni ikindi kibazo ubwo nibereye aho nyine bigeze ninjuru bora niho ba taragera ninjuru uwitwa Fifi amaze kukubwira ko famiye yiwanyu yaba papa yaba abavandimwe bishwe ntabwo agize amatsiko yo kujya kureba iryo tongo cyangwa ugera iwanyu mu rugo ntabwo byari byoroshye kuko twa turi kuri kamagene ugera iwacu urumva hari intera hamwe gusa zirimo zirakora iyo movement nuko uvugana na Fifa mpa ikanga atihishe mu maso kugira ngo atagira ukubona kugira ngo nafite choice imwe yo gushaka ubuzima nkareba aho nyura kugira ngo ngere wenda mu mpunzi nyinshi kuko yambwira ngo centre ari impunzi zavuye ahantu hose nuhagera nugeramo ntabwo bari bukubone nuko ninjiyemo nuko nagiye ariko muri njye numvaga ntari burenge centre kuko navugaga nibashaka banyicira kuko n'uri nta nikinjyana ariko ubwo iryo joro byarageze nyine niho haba bavanyemo Kicukiro inkotanyi ziva ku irebero baza habera imirwano hariya ariko mu by'ukuri njye nta nubwo nigeze mbuja narahagurutse gusa ngo nteke buriya Kicukiro haba amasasu yimenaga nk'urubura narahagurutse ndahagara kujya ngo ndebe ko ari n'isasu rintwara ndaribura nibazaga bakiye kunyicisha iriya mipanga final ariko yaba abana twari turi kumwe yafasha undafata turamanuka tunyura aho bita njamena dutunguka ara kwa Carlos dutunguka Rwanda X niho twaraye tuharara njye numvaga interamwe zose zapfuye kuko yaramasasu yari ahari n'imiberogo yari harumva ngo isasu iramo kwisa kumva araburoze numvaga interamwe zose zashire Kicukiro twaraye Rwanda X bukiye mu gitondo nsanga nzirimo zose nyabutse nkabona ndabona ndamuzi nakibuka nkaba ndamuzi ariko kubera style ko nta wateye ko nawo kwakaye na maryo wabo kiriho nari nitandiye akomeje urugendo ngera mu hariya mu kanogo kuri rompo iriya rompo bari bakubisemo bariyeri nini cyane yari iyobowe n'umugabo witwa Kukumba Kukumba yari umuprofeseri wamuze mu Kagarama yari akirangiza aza kutwigisha hariya mbona hariho n'umuntu witwa Manweri Manweri yari umufundi noneho bari badutondesheje imirongo ku buryo wanyuraga hari werekana ibyangombwa ugende ariko nkabona Kukumba umujinya afite ndabaga Kukumba ni munyira haranyica kuko bose baranze nyura kwa Manweri Manweri yari umufundi wacu ni wajyaga yubakira amazu bubaka amazu yacu Manweri yagiye kubona abana muhagaze imbere ati mapoor ajye abarebye Kukumba abarebye ku ruhande nti Manweri ndahunga nakubwiye yuko icyangombwa cyanjye nanditse ukundi wahisha munda Bernard ufite ibyangombwa se nti
ati nyereka ndebe ndamwereka asomye ahita akinza ati ngaho umva ati so ntiyambaniye nabigendera aragiye ubwo twanyuze hariya tunyura mu mugi naho ntago byari byoroshye ubwo ndagera nkwereka ngeze inyamirambo mu buryo gara kwa nyiranuma nagiye kubona mbona interamwe zose za Kicukiro zihari ziyo mbona uwitwa Frodis yarafite imbura n'izindi interamwe zuzuye umuhanda nkeze kubita amaso nta hantu ndi bahunge mita ninjira muri restaurant ninjiye muri restaurant ndavuga umuntu aza kumba turashaka ikindi ndashaka icyayi na capati ubwo baba bategereze bayibaza icyo ngiye gukora muri restaurant ntiyabonye ko nkowe bisa biwacu umumama yazanye icyayi na capati akinyegera ntireka nkubwire nturazi nti nokuri ndashonje nta amafaranga mfite ariko ubwo nabaraga ko babandi bahitana natwara ibintu byo mita nsohoka ari uburyo bwo kwihisha umumama w'umwana ati ngaho irire rwose ubwo ushonje narariye ndasohoka ubwo turi kumwe nyine mba ndabariye nikomereza urugendo twarazamutse tugera mu Kigali tugeze mu Kigali urumva hari hari inzira imwe abantu bose bahungaga baguma kunyura mu Kigali uko monje ari inkotanyi zari zahafasha tugeze mu Kigali yari imirongo miremire ndeba ari uruvunga nzoka sinzi ukuntu narebye ku ruhande mbona umuntu umeze nk'aho bakuriye kuri iyo bariyeri umuntu yicaye ku ruhande navuye mu murongo ndamusanga namubwira ntumva ndumva nshonje kandi abona uriya murongo ari murebe nagira ngo ndebere icyangombwa ngende ariko ubwo ku mutima narebaga abanye Kicukiro ribansangaho ko ntarenga iyo bariyeri arebye asoma sanda umunyakibirira atonye n'ikibirira ati hehese ntiwacu ni ku muhororo nturebye bano ugeze kuri cyakiraro nta ruguru y'umuhanda ni hiwacu kuko najyaga numva abana b'inshuti zanjye twaba benzi babivuga se twaga Herimana abana bitwaga ba benzi twarakuranye twaranganaga umva mugabe bati ufite iki nta na kimwe abahamagara ati nzanira urabona bwabo nk'abasirikare bw'ubwoma bashyiramo ibiryo yasamagara umuse ati uno mwana mu bihe ibiryo nawe bari kumwe mu bahe ibiryo ishyamba ryose uyu mwana ni uwacu nticwa n'inzara mba mvuye kuri bariyeri nk'umukigakazi nyine ngenda ishyamba ryose ndafande ndinda ngera buri uzamutse rya shyamba rwa kuri ruriba twageze kuri ruriba no tuzamutse mu Kigali tuzamuka rya shyamba rya ragenda rikagera kuri ruriba hari akantu k'akayira tuhageze buri hari bariyeri mbi y'abasirikare ariko kubwa ya mana dusenga nasanze yo bari uwo munsi ntago wigeze batwica ntawe wigeze bica twasanze bari muri grave ntago nabyibuka ntago nabyibuka kuko itariki kuhera ruwonze baje kutwicikara kudutema ikarama mu matariki yarasibamye nibuka urugendo gusa nibuka urugendo kuko ubwo naherera urwo rugendo mvaho za Nyabarongo ko navuye I Kigali ndahungangira ngera ku Gikongoro ko nibuka ko twa icyo nibuka ko twagenze iminsi itanu Kigali ko twanyuze Gitarama tunyuranya Nyanza tura twanyuze Nyanza icyo nibuka ko twambutse mwogo twinjira muri Gikongoro ya tunyura Gikongoro ariko ubwo nyine n'urugendo rurerure kuva Gikongo kuva hariya kuri Nyabarongo kuri uri bugera ku Gikongoro n'urugendo rurerure kuko sinakubwira ngo nanyuze kuri bariyeri zinga yarajya kunyica zitaba ariko uretse ko ntashobora kubagirwa iyo intera mwitwa idadi ya Kicukiro yankuyeho ya hariya kuri station ya ku Ruyenzi kuko narahageze twari intera mwe nyinshi zifite amashoka batuwa mukobwa ntutubeshyura umututsikazi banyicaza kuri bordure urumva n'imodoka zose za Kigali zaraga zikajya aho ngaho haba haje kamyoneti irimo interamwe za Kicukiro na idada arimo idada bayambonye yareza agatuza nari muri bandi bajyaga bajya kwitoza muri rwa rubyiruko ati mapolo uramara icyo hano mba ntibamfashe none se ufite ibyangombwa ntinti ndabifite ndabimwereka abareza agatuza tumva tuno mwana n'uwacu ndamuzi aha turi n'umututsi kaza tereka reka tago namurengeye ati dore hano mfite inkotanyi zaranda sinarengera inkotanyi idadi ni wahankwe nsubije ibyangombwa atumva amapoti ngaho igendere ubwo idadi ni umwuzukuru abantu bita kwa Segatashya mu Kagarama abanyakagarama barahazi n'uyu munsi barahari ubwo tukimara gutandukana nahise agenda bwa tebete ka mapoli ndagakishije bari bakishe bari bamwisha ati da nawe usigaye ugira impa abatutsi ati suremo umushake ati mwiko ko musaza we yatumarisha amagrenade nari mfite musaza wanjye mukuru twa Nsayimana ibitero ngo byaje kwica mu rugo batera amagrenade benshi urumva bari bafite ngo amayikraye ku buryo cyari cyagukiza mwene kare na maryo babivuze rero mbumva mpita nkati nyuma ya station bajya kunshakira hirya njye n'amanutsi ya nkoto twongeye guhura na bayidadi banyuriyeho za Kabgaya nkubisa amaso imvo ndakayihuta abayifashe gutya yibaza ukuntu nahageze ngo twarahunze tugera ku Gikongoro nyine ngo nagiye ngo mbiciyemo kugira ngo tadufate umwanya
ngeze ahantu bita inzega bahazi za gikongora umusozi bita nzega hari ishyamba ryinshi tuba tugeze iwabo y'abana turi kumwe tukihajya barambwiye ati Assoumpta twagendanye urugendo ariko turashaka kubwira ikintu kimwe nihagira ukubaza ko ari cyo dupfana uvuga ko nta na kimwe utanatuze rikubera iki se ati tugeze iwacu none se iyo tugeze iwanyu muranyihakana atoya atari impamvu dushaka ko utabivuga dushobora kukwicisha twamanutse mu ishyamba rya Nzega aho tubwiye ngo tugiye kwa palewe ngo ariho tuba tugiye mbere kujya iwabo tukigera neza mu ishyamba hari akantu k'akagezi ariko tugiye kumva twumva hejuru umusozi barakomye twumva n'andi bavugije induru tugiye kumva twumva imbwa zikonkobotse ishyamba ryose tubona intamwe ziraje zambaye amakoma nk'abandi tujya turira muri filime kumba tanya te hehe tive no tukuntu ajya guza utwirata ku mamoto sha tunonuraje ati se mugiye ati ababwira urwo iyo famiye nyine tugiyemo bati noneho ngaho genda ati noneho ngaho genda kumbi bari bazi uko tutagerayo tugezeyo umumama wahise twirukanira ku irembo twirukanira ku irembo atumugiye kujya ngo wanyicire mu maso undatuwe ntago atoya atababwira umwana waharerewe hari umwana hari inshuti bari ngo bari bafite mama umugore wahapfa byara uwo mubyeyi amufata ari uruhinja aramurira rero mu Jenoside igitangira gikongwe bagitangira kwica ngo umwana baje kumwica avuga ati umwana wanjye baramwica cyane bamunyicire mu maso ntitwiriwe twinjira mu rugo bahise batureka peruza ati mureke tugende twamanutse gato dusanga baradutegeye mu muhanda igitero kirenze abantu nka 40 aho waje kuharenga gute rero aho tuhageze bahise batubaza ngo murahitamo icyo tubicisha Venus yahise avuga ati hari umuntu ufite akantu bita nanjoro nanjoro ni akantu kahira ibyatsi ati base ngiye umunyicishe nanjoro noneho mushiki we atoya ati nge ndabona iriya shoka ariyo umunyicisha niyo nyica vuba ati okay ati wowe nge nta na kimwe nge muri bunyicishe ati kubera iki ntino ngize muranyicira iki ati nturi nyenze nterekada ngiye papa akora muri presidence ngiye naje mpungane kane kuva I Kigali naje mu muhanda sinaje nihisha ati so nindese ntiyane papa yitwa Jacques ntikandi yari teremigeze ku kibuye ntiburiya mundashije papa yaza kuntwara abandi bamanukiye akanyaho nta nubwo bamurengeje babaregeje umukingo nagiye kumva numva wa mushiki wa Venus atangiye kuboroga wari ukuri icyo gitero ati rero uno mukobwa ari mujyane kwa konseye ubwo yamaze kuba nko mu masaha 9 ubwo baranshoreye bati igice kimwe cyagiye kijya kwica abo nyine ikindi kiranshorera tujya ahantu bita mu gakoma uri ivuye ku kigema hari agasantere gakurikiraho kitwa mu gakoma niho inama yo kunyicira yabaye hari konseye hari abantu bakomakomeye b'abacuruzi kukuvumbura no barankeka cyambe nabanje kubica ubwo nkoko ndu wacu papa akora muri presidence mu byukuri ndarana barusha makuru ko heritere mugeze ku kibuye pandangishije papa bayaza bakumva ko baba bikoze mu nda baramutse bisha umuntu bata ariko nibyo reka tujye kureba wasanga ko uyu mwana se aje akatugororera hari inama yaragira aba banzura yuko batana nta kintu bankora ubwo ngomba kujya kuba kwa konseye none bakazakurikirana papa kazaza kuntwara kwa konseye nahamaze iminsi ibiri umunsi wa gatatu batangira kuzajya baza bareba mu miyenzi konsert wa mukobwa batangira kuvuga ngo ntunze inyenzi reka nkujyane mu nkambi papa wazagusangayo yambwiye ko njyanye mu nkambi mu cyanika mu byukuri bwari ubwa mbere ndenze Kigali ntago nari nzi na karitsiye ni mu magambo nayumvaga turagiye tugeze ngo twanyuze wa muhanda nyine tugeze mu gakoma haruguru y'umuhanda twasanze umudamu arimo aragesa amasaka abaramuhamagati niko uwo mukobwa umujyanye ati mujyanye mu nkambi ati n'umututsi kazi tereka date se umututsi ariko nta muntu afite tujye kureba ko yabonaze ati wa mumpaye se akankorera ariko nimba nta hantu afite abakabi wanjye konseye nubwo natangiye akazi ko mu rugo nta nahemberwa ubwo nahise njya kuba ku mucuruzi witwa Ferdina n'ubu uyu munsi mu gakoma arahari yari afite umugore witwa Marigarita ntangira akazi ko mu rugo nabyo byagoranye cyane mbayeyo naje kuhava mpakuwe muri uko guhungura no kuntu abantu bagendaga ni ibikundi mu nzira yose ari abantu twajyanye bari abapantekote kumbi
naje kubimenya baje kugura imbuto y'ibirayi yo gutera kuko ubuzima bwarakomeje urumva ari muri zone turikwaze nta buzima burakomeje bakimbona ati se ubu hano nti naje kugira ikibazo cy'uburwayi nasindutse mu gitondo nabaye ikirage nzinduka mu gitondo ntabasha kuhaguruka aho ndofet nta rugingo na rumwe rwakoraga ndaho ngaho ndakora akazi ko mu rugo none sinkibashe kugakora kuko nabaye ikimuga kugira ngo bamvane mu nzu kwari banteruye mu musambi banyanika hanze hatari ku muntu ndivuga ko mari gata yankubise igisura kugira ngo arebe ko ngira reaction kuko igisura kiraryana ariko ofete turetse kubona habyimba nta kintu cyakoraga na kimwe ba bantu twahunganye baje kugura imbuto umwe araje aranyongorera ati nta wagukura aha kugiye gupfa muretse geste gusa n'amaso ndibuka ko aribo baje barahanyiba bajya kunjyana iwabo hagatari urumva babate twigende kare marigati yakundaga ikigage cyane masaha 9 bagari kukabara ari kunywa ikigage baje kunywa rero yagiye kunywa ikigage banjyana iwabo ni naho nakiriye umva ba bara abapantekode rirwa mu makorari ndibuka ko ariho ijwi ryaziye numva ijwi riraje intoki zirakoze n'ibiki ariko baza kuvuga ati rero ntitukugumisha reka tukujyane ku kigeme hano kwa bazabimenya bakakwicira bahise banshyira kuhande ku mukwe wa witwaga Manuel n'uyu munsi arahara Manuel tugiye kuba ku kigeme ni na famiye nshima kuko nabaye niwe bamfa navuye bangeza aho bageza muri orufena yitwaga Terre des Hommes ku kigeme yari twari turinzwe n'abaminwari babaganiye niho twaje kuva tugaruka I Kigali njya kuba muri orufena Kakiro bref ngeze Kakiri none nakomeje njya kugira niho naje gukurikirana inkuru z'iwacu navuye Kakiri njye iwacu ku matongo tusa none ndumva urugendo rwanjye mba ndokotse gutyo uba urokotse urucyo birumvikana n'urugendo rurerure rw'inzira y'inzitane mu buryo bukomeye cyane gukurikije uko warokotse kuva ku munsi wa mbere bitero wanyuzemo aho wanyuze hose byari bitoroshye gusa ariko muri iki gihe turimo by'umwihariko kuza social media tubona kenshi abenshi mu bapfobya amateka u Rwanda rwanyuzemo by'umwihariko ya Jenoside yakorewe Abatutsi hari abayagoreka hari n'abayahindurira inyito donc biri mu buryo butandukanye ariko icyiciro kihariye nacyo kiriho muri iki gihe ni icy'abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi biyitirira cyangwa bavuga ko bayirokotse wowe biri ubyakira gutu ukurikije inzira y'urugendo rw'inzitane wanyuzemo iyo numvise uracitse ku icumu upfobya Jenoside njye mbura n'ubusobanuro bwabyo kuko ni ibintu biteye ubwoba njye nkurikije urugendo twanyuze dukurikije iby'amaso yacu yabonye dukurikije n'uyu munsi ko tukirwana n'ingaruka za Jenoside numva ko nta wacitse ku icumu ngo kwe kwa upfobya Jenoside ntibibaho rero iyo mbibonye reka nkubwire iyo bavuga iminsi ijana yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi ngiye iminsi ijana narayirenze kuko urumva nabaye muri zone turikwaze guverinoma yagiyeho njyewe nkihishahisha ngirenze iminsi ijana ibyo nabonye sibyo njye nabonye ibintu biteye ubwoba iyo numvise ngo wacitse ku icumu yawe upfobeje bimpa gutekereza harya ubu aya majoro twabayemo yarayabonye harya ibyo avuga ubu uyu munsi yibagiwe ibyo uko abantu bacu bapfuye urwagashinyarwa nawe uyu munsi aba yarapfuye niba byo ko nta burenganzira reka nkubwire Jenoside uretse no gucika nta n'undi ufite uburenganzira bwo kuyipfobya kuko yabaye reka buriya nimba ari abahanga abazungu bafite kamera bafite twajyaga tubona ibintu nyura mu kirere bati na satellite barafotoye niyo mpamvu mpamya ko no kwemera ko Jenoside yawe nuko bafite archive y'ibyo babonye rero ntago ko nacitse ku icumu bimpa uburenganzira bwo kuyobya Jenoside bimpa uburenganzira bwo kudaha agaciro ibyabaye abantu bacu bapfuye nabi abantu bacu bapfuye urw'agashinyaguro kwitwa ngo nacitse ku icumu ntago wimitike yo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi reka nkubwire uretse ko ari na politike umuntu anareba kure ukavuga ati Jenoside yarateguwe ntabwo ari ikintu cyazinduza mu itondo ngo kibe Jenoside yarateguwe uwo yiteguye anateguwe uburyo nina bazanayipfubye bivuga ngo ni politike yabaye kuteguye rero nagira ngo mbwire abacitse ku cumi ntazagirwa muri uno mutego n'uwabigerageje akwiye kubasaba imbabazi byonyine azibuke iriya minsi ijana ntago bizatu azaza kuri social media asaba imbabazi niba yarigeze no kubikora ko twabonye ibintu biteye agahinda kuba umuntu ntago iminsi
imyaka 27 n'icyo cyane kuryo umunsi wawe wibagiye byakubayeho kuko tugenda nabyo mu mutima yubyutse tubana nabyo ugera ku cyiza ukibuka kwa kawukishimana n'uwawe nyamara nta ufite ugira gahinda ukabura ubibwira cyangwa hari nibyo ubona tayiwe tubonye mbara mfite runaka ngo twongere twishime tuvuge ibi bintu rero mpamya yuko ntagira ngo acitse ku 10 ntazagira acitse ku 10 uba ugwa muri uno mutego kuko urumva nuwo abategwe Jenoside bashaka ko tugwamo ntitubemerere baravuga ko bayirokotse kandi bagizweho ingaruka za Jenoside donc nyuma yayo rugero hari nkaho maze iminsi ubona nka karashira imabre nawe mu minsi yashize we byari biri ku kindi kigero he nabandi bakiri donc bagikurikiranwa n'inzego z'umutekano n'ubutabera iyo umuntu abona ajya hari akavuga ati ngewe rwose yego ibi byarabaye ariko reka mbabwire buriya ngira ngo hari batutsimbize buriya Jenoside bayakora mu bukana buteye ubwoba ni nayo mpamvu abayiteguye nayo bajya gukora iyo bajya gukora gahunda yabo kugira ngo ibyo bakoze bitagira agaciro bakoresha nabo bantu sibyo kuba umuntu yaracitse ku icumu ntago bimuhitike kuba yagezeho ingaruka tujye twibuka ko Jenoside ikirangira kijya ko guverinoma hagiyeho guverinoma mwe bw'abanyarwanda ntago hagiyeho leta y'abatutsi ntihagiye leta yabacitse ku icumu ntihagiyeho leta yabavuye hanze hagiyeho leta y'umwe bw'abanyarwanda bivuge ngo twese nk'abanyarwanda tugomba kwibona muri uwo murongo ntago bivuze ngo wagomba kuba uri igitangaza cyane kuko wacitse ku icumu kandi uretse ko nta n'icyo leta itakoze uyu nyuma ya Jenoside hagiyeho politiki nyinshi zifasha abacitse ku icumu nuko hagiyeho farge nuko hagiyeho buriya uganiriye buriya ko waracitse ku icumu hari nabo farge ariko yari hiye nabo bavuga bati Jenoside byangu nyingero nawe urazifite teka nkubwire nge nibyo nyamba mujya muri background y'umuntu gucika ku icumu ni gatozi kuba nshobora kuba uyu munsi nkubwo urugero navuye Kigali mu minsi 5 nkagera ku gikongoro ntarya ntanywa nyura kuri bariyeri mva ku minyobo ntabwo uyu munsi navuga ngo nta Jenoside yabaye kuko narabibonye uyu munsi navuga mu muryango mugari ugiye kubaza umuryango wacu nkaba nasigaye ndi ikinege naravutse mana nta ari basogokuru banjye banyogokuru banjye ba masenge ba oncle mate nta muntu wari arigeze apfa abakuze nta muntu nigeze mpfusha kuba mpagaze na mubyara wanjye umwe mfite mubyara wanjye umwe witwa Kayiteze Claire nawe yavuye mu mirambo Nyanza mu bana 9 kwa oncle dusigaranye abikigara akora muri RDB yavuye mu mirambo Nyanza muryango we wose awusigaye donc ntago wambwira ngo nta Jenoside yabaye uyu munsi so wambaza ngo umuryango wawe nkavuga ngo uri hehe naranyuze ati kare muryanyuze ari wamutera ibyatsi kugira ngo atabakurikirana imirambo nasize karama buriya babivuga my friend harimo inyungu nyinshi ariko izo nyungu zose ntagira ngo hari ababivuze abo ngabo nibaza ko hari inzego z'amategeko zikwiye ko zibakurikirana kuko Jenoside ni icyaha kibasiye inyoko umuntu isi iracyemera sibyo ariko nagira ngo mbwire bagenzi banjye ntazogera ugwa muri uno mutego wo kudukoresha ku byo twabonye twarabonabonye nta n'icyo leta itaduhaye Aho noneho nk'umuntu wabayeho muri iyo byose imyaka 27 irashize ubuzima bwarakomeje uriyubaka motivation wayikuye ko abandi harimo abo bacitse intege bagatana motivation ibaze umwana w'imyaka 16 muri Kigali udafite se na nyina udafite umureberera uyu munsi nkaba nubatse maze imyaka 23 mfite umuryango mfite umugabo n'abana bane motivation nayihawe n'igihugu cyiza reka nkubwire sinari nzi ko nshobora kuva I Kigali ngo ngere mu Ruhengeri sinari nzi ko nshobora kuva I Kigali ngo nege igiti cy'inyoni ntago byabagaho donc njya nibuka ko hari igihe nafataga imodoka nkajya mu muhanda nkataha saa yine nshaka kureba mugabo atari kufite nkeneye kureba ko nta bariyeri mpura nayo byonyine kumva ko n'icyo nkora ntawe uri bukimbaze ndi bugende ntibandeba isura motivation yayo n'imiyoborere myiza motivation yihawe n'igihugu n'umuryango hari benshi rero ibyo wushimira cyangwa se ibyaguhe motivation wabona ari byo bigoreka amateka muri bwa buryo bwo kugoreka ibyabaye cyangwa ibiri imbere mu gihugu cyane ko benshi ntibaba n'I Kigali skandali ibaye bati iki bamwe bati perezida abandi ti RPF donc ugasanga haciye igikuba
biro byakira gute twese nk'abanyarwanda tukuye kuba tuvuga ukuri nimba dushaka kubaka societe nyarwanda abadukomoka bakazaragwa igihugu cyiza tukuye kuba tubabwiza ukuri uyu munsi nimba nkubwira ngo guhera 93 kugera 94 uwo mwaka wose twabaga mu buhungiro buri mugoroba turara kuri paruwasi mu mugoroba kwa dufite kwa sokuru atuye kicukiro buri mwana ajya kurarayo umuntu agakura muri ubwo buzima uyu munsi ukaba warahizwe nje nibyo nagiye mvuga amazina ngira to izina ku muntu uyu munsi ugiye kukijemo kasanga umugabo witwa Manweri nani nagize ikibazo naramubuze maze imyaka 3 mubonye naramushakije kugira ngo byibuse mu bwire nti warakoze yakubwira urugendo ko genocide yabaye igashyirwa mu bikorwa akaba ari umugabo kubihamya uyu munsi hamagaye fifi yakubwira ko nafashije amapori bagiye kumwicira hara mbere kuri kamagene nkamufasha akagenda yabivuga ibyabaye byarabaye sibyo ariko uyu munsi dufite amahirwe yo kuba dufite igihugu cyiza cyerekana politike donc bashyira imbere umwe bw'abanyarwanda uyu munsi ni njya gupostira ku kazi ntazari kuri umuntu cyangwa umututsi azari ubushobozi bwa ibyo ntibyigeze bibaho ina dukwiye kuba ayo mahirwe tuyafata mu biganza abo babivuga bari hanze y'igihugu uzasanga ari abana b'abajene batigeze ari iby'ababyeyi babo babashyizemo sibyo ndagira ngo bazarenga ibyo bitekerezo nimba bashaka ukuri bajye baza bakumve uyu munsi ugiye kuganira n'inshiki aho ziri hari mu mazu bakubwira urugendo bagenze uyu munsi n'inshiki bategereje gupfa ntago bigeze inshiki abashyira icyasha kuri Perezida Paul Kagame na RPF niki wababwira ariko reka nkubwire uyu munsi buri muntu wese yumvaga ngo hagiyeho leta nk'uyu muntu ari mu rufunzo hano bugesera akavuga yumvishe inkota isasu iryo ni iryo nkotanye naye ndagwa ko numvishe amasasu y'ingo buryo ntago yavugaga kimwe na yandi ajya kumva kumvaga sasu karavuze kwatako naka inkotanye sinzi mbona aho zari zitandukana izindi zavugaga cyane ariko kumvaga sasu wumvaga haje amakiriro inkotanye zaraturokoye zaraturokoye uyu munsi turiho kuko zaduhaye ubuzima sibyo ntawe ukwiye kwashyira ahubwo tukwiye kuba mu ijwi rimwe dushima tuti haraho mwadu uyu munsi turiho uyu munsi kuba wenda hari abacitse ku cumi batabayeho neza leta yadushyize imbere igihugu ntabwo yadushyize ngo tugende dutamike yadushyize imbere igihugu ngo dukore tubeho kandi abacitse ku cumi turi abanyarwanda nk'abandi urebye umwihariko dufite ko twababaye kandi leta ikaba ikitubungabunga idufasha nubwo ubushobozi budahagije ariko turi ngo dufatanye nk'abanyarwanda n'uwudashoboye tumufashe sibyo nk'ubu nshobora kuba mfite ikibazo nyamara nkwegera nk'abandi mva nagize akabazo nibaza ko wamfasha nk'umunyarwanda ntiwandeba nk'umutuzikazi wa kera wambona nk'umunyarwanda kuba byibuze icyo kintu cy'amoko uyu munsi twisanga twese turi bamwe dukwiye kuba tunabishima ntitwigeze tuba muri ubu buzima ariko uyu munsi turabyishimira ko tubayeho neza ubwo abantu batatu ushimira by'umwihariko bagize urwo ruhare kugira ngo wumve ubuzima bukomeje cyangwa se ukomere kugera amagingo angahe nibande reka mubwire ngicyo abantu batatu nashima nabanze gushima Perezida wa Repubulika Paul Kagame ndetse n'abari inkotanyi za RPF n'abari inkotanyi kuko turabizi kuba bitanze turabizi njya nibuka ko papa yajyaga ajya muri fundraising ku murindi akaza akatubwira abana bato yasanze ku murindi bari batope ariko baritanga uyu munsi igihugu araho kigeze uyu munsi ni ukuri dukwiye kuba tumushima ndetse n'inkotanyi tukazishima kuko hari aho zatuvanye umunsi turiho ya kine undi nashima na sinabura gushima umugabo wanjye ya umugabo wanjye urumva kubana n'umugore ufite ibikomere uyu munsi tukaba tubanye neza nta bibazo biraba nawe ndiwo kumushimira kine gashimira abana banjye n'inshuti zanjye buriya hari urugendo umuntu agira amakumva urushye kajya kumva nkumva nk'umukuru ati mati humura rega baruduha humura kuba udafite umuryango turahari kandi humura tuzahagarara mu cyuho isimbi umukuru afite ingano afite imyaka 23 muri umuntu afite 21 yitwa Ornella afite na umukurikiye yitwa Keza we noneho akunda kunkorera poeme cyane kenshi iyo abonaga nk'iyo abonye abona bitagera abatema ashobora kuba yabo bagahita yihina mu cyumba akabona nyandikiye nk'agapome keza akazatema amati ngo ufite surprise nkabona donc bambaye hafi sinabura kubashima ariko nongera gushima na leta inyumba bambaje batatu nkubwe fame yanjye ariko leta inyumba nibuka ko guhera mu 1998
leta inyumba atangira kwigisha politike y'ihame ry'uburinganire mu nageze igihe kinini cyo kuba mu nama yabayemo atwigisha sinakumushimira ko kenshi yaduteraga imbaraga mu gushaka ubuzima siritu nk'abacitse ku icumu cyangwa ati igihe ni iki cyo gushaka kubaho abapfuye barapfuye we tuzabana nabo ariko muharanire kubaho kandi mubeho neza numva sinareka kumushimira by'umwihariko kubushimira bagize uruhare mu rugendo rwawe kugira amagingo yangana ni ibintu bikomeye bitewe nuko aho wavuye hari hijimye ariko urumuri rwaramuritse ubuzima bwawe burahinduka turi kugana ku musozo rero uti urikorera se ukora ibiki muri iki gihe na nk'umuntu wakozweho donc wakozweho n'amateka yawe cyangwa se umvise urugendo rwawe hari nk'abanyuze nk'umubyo wanyuzemo cyangwa se nawe mwagiye muhura hari amazina wagiye uvuga donc ukora ibiki ukorera he kugira ngo nabantu bazahanyure okay ubu muri iki gihe mfite guest house yitwa Medo guest house uvuye kuri City Vare muzabona etage ya orange haruguru mu hande hafi aho akona kwita kondagara hariya no nkorera nyabugogo nibaza tuzabakira na yombi ariko muri no minsi sege nkora mfite nkora na company ikora izana ibijyanye n'amatara energy soleil muri iki gihe twese tuzi kumurira duhenze twabazaniye amatara meza adahenze ukagura ayo matara tukayagushyiriraho kandi rwose ukabutandukanye n'ibiciro by'amashanyarazi ya dufite n'indi company ikora ibigo bya basket nk'ibigo by'amashuri cyangwa iyo bakunda sport tubakora ibuga byiza bya basket niba dusanga rwose tuzabakorera nzo kubaha nimero yawe baze kukuvugisha nibyo byoroshye yego ibabwire baze kwandika ni 0788 385217 ikindi tunabestarira ira system y'amazi ashyushye ku mazu dukoreshe panneau solaire ntago ari ibintu bihenze tugatandukana no gukonsoma umuriro wacu duhenze nubwo ari namuke ariko ukavuga ngo nkoze investment kandi nkunze ibintu birambye iyo tubigukora tugwa garantie imyaka ibiri tubikurikirana nta kibazo uhura nacyo ibyo ngibyo nimero twayishyizeho ushobora kuba ushaka kumuhumuriza ushobora kuba wanyuzwe cyangwa se wakozweho n'amateka ukavuga uti reka nti namwe nshyigikira mugenzi wanjye bitewe n'ibyo yanyuzemo nawe atera imbere agira hava ndetse agere naho agera Assoumpta hari benshi bari kukureba none ahangaha n'abakubonye ubwa mbere hari n'abari batakizi kukiriho gira ubutumwa bwihariye mu gihe cy'umunota umwe ugenera abantu bari kukureba none ahangaha ya icyo nababwira ko mbakunda nabwira ko nagize amahirwe burya sinapfuye muri 94 nararokotse ikindi naribarutse ikindi mu gihugu cyiza ngira ngo twese mureke dufatanye twubake igihugu cyacu kizira amacakubiri murakoze cyane reka tumushimire arakoze cyane Assoumpta mbashimire namwe mwakuri iki kiganiro n'ubuhamya buri mu rugendo rwe cyangwa se inzira nyuzemo itoroshye nizere ko namwe hari icyo mwakuyemo nizere ko ari amasomo mwakuyemo by'umwihariko ni mu gihe kumbuga nkoranyambaga amaze igihe ari urubyiruko cyangwa se ababyeyi barwo bahuje umugambi wo gusenya cyangwa se gukomeretsa imitima y'abarokotse Jenoside uyu turi kumwe nawe nibyo yanyuzemo nibyo mwese mwanyuzemo n'ubuhamya bukomeye n'ubuhamya abanyarwanda bose birebeye n'amaso yabo kandi n'isi yose urabumenya ariko aravuga ati dukomeze twiyubake kandi bizagenda neza ni no mu gihe kandi dutegereje itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi cyangwa nyakanga igihe cyo kwibohora dukomeze rero twiyubake kandi twibuke twiyubaka kugira ngo dukomeze kubaho dukomeye mwakoze cyane Julius Chita kuri kamera twari kubona Aniseti Assoumpta turagushimiye cyane mwakoze cyane mwakoze Chita Magic